Ubwo nari ndimo ntembera ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, nahuye n'aka kantu. Ndavuga ngo muri ya nzira twatangiye kubagezaho utuntu ducaracara tw'ingirakamaro, reka tubagezeho n'aka ngaka, wenda kabafasha. Kajyanye n'iki rero? Kajyanye n'umusanzu ukomeye utangwa n'ikigo Intsinzi College. Ni ikigo gifasha abantu kwihangira imirimo, kikwigisha imyuga n'ubumenyingiro. Giherereye mu Mujyi wa Kigali, kigamije gufasha urubyiruko n'abandi bifuza kwihugura kubona ubumenyi bubafasha kubona akazi cyangwa kwihangira umurimo. Mu byo bigisha harimo kwigisha indimi, harimo Icyongereza, Igifaransa, Igishinwa, Igiswahili, Icyesipanyoli, Ikinyarwanda n'Ikidage. Iki kigo kandi gitanga amahugurwa ajyanye no kwihugura gutwara ibinyabiziga, driving license. Iki kigo kandi gitanga amahugurwa ku ikoranabuhanga, digital skills, arimo gukoresha mudasobwa n'ubundi bumenyi mu ikoranabuhanga. Iki kigo kikwigisha imyuga itandukanye, harimo ubudozi, tailoring, gutunganya imisatsi, hair styling, kwisiga no gusiga abandi, makeup, ndetse no gufotora, photography. Ni ikigo kibarizwa mu Mujyi wa Kigali. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0787356554 cyangwa se 0781327812. Ngendikami, King of Kinemaster, hasta la vista.